Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Uraho? Yo, ndashaka kugira ngo nkubwire akantu. Turi mu minsi 7 yo gusenga, tubyuka saa 9 z'ijoro zo mu Rwanda dusenga, uyu ni umunsi wa gatatu. Ariko hari ikintu kiri kumfasha, numva nifuza kukubwira ngo gabanya umwanya uha abantu, uwo mwanya uwuha Imana. Bonamwo iminota yo kwihererana n'Imana. Va mu kivange, ngwino, gira ahantu wiherera usenge Imana wenyine. Uyu n'umwana mubana atumva, n'umugabo mubana atumva, n'umugore atumva. Pfukama, senga wenyine. Kura amaso ku bantu, abantu baraza kukubeshya. Tindana n'Imana, ntabwo izakubeshya. Amavi ntabwo abeshya. Wapfukamye, amavi ntabwo abeshya.